kishamo ebe uri isugi yego No, I'm just asking. Wewe mbwira. Are you virgin? Iyo gereze mikoro. Yewe ndi isugi. I'm just asking. Uri virgin? Uri isugi? Yego. Ibanga ni irihe? Kuko hari abana bagenzi be batakira amasugi. Babaye inzugi mugani wa niyo Bosco. Ibanga ni irihe ryo kuba warabitse. Ubundi akambere. Agaseri kambere. Kagomba kuba ari iminota ingahe? Agaseri kiki? Ka movie tu. Nyina ya movie wo ukunda kureba. Movie ko zitandukanye. Wewe rambwira uko ubyumvanye na kambere kagomba ko gufite iminota ingahe? Giye nkunda kureba film irangira. Ya isaha. Isaha. Bro ya yindi ebana uvuga ati nibirangiye ndategereza indi. Mva nje ninarangije film mera nk'urwaye. Iyo film itarangiye urarwara kumva ebana biri kwanga. Kuryo wajya no kwireba handi se? Ni cyo kintu wakoze rero wateretsemo yibuka uvuga ati hano nakandagiye muzamu hano. Ni iki? Natutse umuhungu nkoresha. Boss wawe. Natutse boss. Oya, watutse boss. Namukoresheje inama. Wese ubwe ati we ubundi imeze bite? Like your boss. Shabyo ese nsezera nakazi. Baramfashe ngo tujye gusangira sibyo? Bisanzwe murasohoka. Bisanzwe mpamagara inshuti zanjye urumva. Ndaje ngo bukeye barambwira ngo namushyize ku ruhande ndamutuka. Amugira inama boss. Yegereze mikoro. Nashara tse boss dine wanjye none tukayana visa bimeze nk'uri kumutereta. Bivuga ati ariko ubundi wowe nega biti, wowe amafaranga uduhembura urabona atuma dukanga duhagara hejuru wowe, kuba nsohokanye unafata y'ijambo. Umva akazi karangiye. Akazi kaho karangiye uri kumbaza iki boss, ayo okay. Nagabye namubwiye. Okay agati tero ngende boss. Nagabye namubwiye. Ngende boss nari bisko. Namubwiye nko kubera ukuntu uzana abakobwa bakakwicara ku ibero. Akazi kanda gasezeye. Cyangwa akundaga boss. Ugakundaga boss nane birise ko abakobwa bakwicara ku biro bya boss bitwaye iki? Cyane uko abona gatiyubaha. Garo ubusinzi. None ndangije mu kutana nuko namye imbirwaye n'ubundi mbona ari ibintu bitagaragara neza. Bitagaragara neza ndambwiye ati uya. Eyo, what's up Rwanda, what's popping in Kigali, ndizera ko amahoro kandi biri gucamo. Nge nitwa Tycoon Ndahiro the OG. Ikaza muri Love Box n'undi mukobwa mwiza bya hatari n'umwiza buzinenge Melanin Queen Goddess aragenda agashirayo gikundiro cy'abanyarwanda n'ubwatsi butoshye ikivugo cy'abashumba araseka kumva akanda pose inseko hasabisha inguzanyo the complete person umwe mu bagore buzuye kuruta abandi nabonye mu Rwanda. Ngwino umve meze gute se? Amakuru yawe Shabize ndashima Imana. Wow, witwa nde ibwira abantu bari kukureba? Nitwa Beza Liliane. And I'm single. Oh, and you're single. Uri murashaka umukunzi? Ngira ni biri ku isoko nyene tu. Hari nawe uri kureba no bari sharp. Nubwo ndi single ariko nago nshaka umukunzi. Ndaho ngaho nyine ndacyabyiga. Yewe munsi nagutume ngo twiganire ku ngingo yoroshye bya hatari. Ejo bundi muvugizi wa RIB Bwana Murangira Bitseri yavuze ko abagabo n'abasore bagura indaya zitujuje imyaka bagomba kujya bahanwa. Warabimenye? Wabyakiriye gute? Bagiye bahanwa nyine. Kubera ko nyine none se kakubazi. Twebwe turi muri leta, sibyo? Kandi leta n'abayobozi bacu nibo batuyobora ibyo tugomba gukora. Mera nadukunda. Bobo niba babona ko ibyo bintu bidakwiye wowe urinde kubihakana. Iyo biza ko batari leta wumvaga kugura indaya zitujuje imyaka ntacyo bitwaye. Ubwo ni kuvuze. Bitari leta kuko nyine imyaka ntago ari itegeka gukora ikintu nyine umuntu yagakwiye gukora. Sibyo? Ntago imyaka ari kuyobora. Uyoborwa n'umutwe wawe n'ubwenge bwawe. Niba wumva kujya kwigurisha bigufitiye akamaro bakugurira se bigenze wegenda tu. Niba wumva wowe uzabona inyungu imbere. Niba wumva bigufitiye akamaro, niba wumva ari cyo bishaka ari cyo bibonemo, genda bakugure, niba bahari bakugure.
ariko nanone abakobwa b'iyi minsi mushinjwa gutinyuka ibyo mwatinyaga kera. Uburaya bwariyongereye. Kuki abakobwa izi ngeso bakomeza kuzishoramo ari benshi? Ikibazo ni ikibeza nk'uko ubyumva cyangwa se ubibona, ubona ikibazo ari iki? Dushinjwa gutinyuka ibintu wiyegereze mikoro tukuba kumve neza abantu. Ibintu mwatinyaga musigaye mubitinyuka ubu. Why? None se ntabwo ubona ko ibihe biri guhinduka? Ibihe birimo birahinduka. Niyo mpamvu nawe so ndavuga gutera. Ibihe birimo birahinduka biduhindukana. Nyine impamvu umukobwa nyine atinyuka gukora ikintu yatinyaga so ni yarandagwaswe. Ni ingeso mbi, ni inzara. Ikibazo ni iki? Ingeso mbi, inzara ni karande. Ni karande? Kuko inzara ntabwo mutinyeka niba ntiba yego cyane nigurisha. Yego. Ntabwo kuba inzara iri kundya byatuma nyine ntinyuka umugabo ngo yende ndyamarira kandi namutinyaga. Kandi wabuzeho kwishyura inzu. Ubwo nyine arabavuga ati twebwe impamvu tubikora nuko amafaranga yo kwishyura inzu aba yabaye ikibazo, ayo kurya gukoresha inzara. Akamubwiza ukuri. Gahita ashoka isoko. Sibyo? Iyo ugiye kuza i Kigali ufite aho wavuye. Sibyo? Niyo baba barakwirukanye. Subirayo. Iyo uba ufite ahantu wavuye. Ariko akamubwira uzi ko kwishyura inzu byatuma ujya kuryamana n'umuntu utinya. Nyine ugahita wishora mu ngeso. Nanjye mfite abahungu nkunda nawe ntabwo rero kuba uwo wanga nimwaryamana kubera ubushye. Miliyari. Ntabwo urakena bireke. Bro, inzara urayizi wowe? Inzara iraryana. Umwiyemera ushyira ku ruhande urumva? Babagabo babifuza gutangira kuba umugabo wese ubonye ukabona ni ingenzi, ni igitangaza cyane kubera inzara. Ni ndi kubwira nyine ndabizi. Inzara iryana sibyo? Ariko nanone bonye byagize ku rwego nanjye naniwe kwishyura inzu, ibintu byose byanze, akazi kanze. Naze ngutwanye ngasubira mu rugo ubundi kazagaruka byongeye kwemera kuko n'ubundi ntago iminsi ihora isa. Ubwo hari abakobwa bakora imibonano mpuzabitsina kubera bashaka amafaranga n'ababikora just for fun, babigize ingeso. Ntago ari ingeso, ni ibintu bigomba kubaho mu buzima busanzwe. Ntago ari ingeso. Bigomba kubaho? Njye niba mfite boyfriend wanjye ibyo ngibyo bigomba kubaho. Mugomba kuryamana? Nyine ndabaza. I'm just asking. Niwe ko ufite boyfriend ise uyegereze mikoro. Ko ufite boyfriend ise bivuze kuri byose birashoboka ko mwaryamana cyane mwaryamana biterwa n'ibyo mwiyemeje. Aho ura supporting iki? Byose ndai supporting. Mwaryamana utaryamana ibyo birabareba. Ukabifata nyine gute wowe nk'umuntu w'umukobwa? Njye ntacyo bintwaye. Urabikora se? Nanjye ni ikibazo ngo bajire bisanzwe. Abari kutureba ntago nyiri guhangana na beza. Turiho turagirana conversation iri friendly. Turi kwinjira mu ngingo ko zakabaye. Hano hanze abakobwa bari gushinjwa uburaya, ubugegera. Abakobwa bari gushinjwa kutigira, abakobwa bari gushinjwa gukura abantu barabamaze. Kuki mumeze gutya men? Haba iki ngo namwe mu independent. Ubundi semwe ko kimwe mera gukurwa. Twemera gukurwa? Kubera kimwe byemera. Ni impuhwe nyine tuba twagize. Niba abakuru banyu bababwira ati abakobwa bari mashinjwe niyo ngibi kandi bakaba baratanze kwisi. Babizi kuva ni impuhwe tubagirira. Wowe kubera cyiri umwana ukabutumvira umuntu. Twe tubagiriye impuhwe mukabigira ingeso. Nicyo kibazo kiri aha ngaha. Mutugirira impuhwe se gute kandi umva yabaye ingeso. Nase ubujura iyo yiba. Tuvuge ufasha nk'umuntu waramufasha ibintu byose ariko ageze ku rwego asigaye yiba. Uwo mukomeza kumufasha ngo tuvuga ati kamwihorere yimenye ko yazankishamo. Ebe uri isuge? Yego. I'm just asking, wewe mbwira. Are you virgin? Iyogereze mikoro. Yewe ndi isugi. I'm just asking. Uri virgin? Uri isugi? Yego. Ibanga ni irihe? Kuko hari abana bagenzi be batakira amasugi. Babaye inzugi mugani wa niyo Bosco. Ibanga ni irihe ryo kuba warabitse? Uri isugi, kuba butari isugi ibyo. Twamo turavuga ku ngingo y'ukuntu waburinze utange tips hakorwa iki? Ibyo nibyo nta yegereze mikoro. Sibyo. Waba uri isugi waba utari isugi ibyo nta birenze birimo. Uko nta bangari birimo. Uri isugi. Buri wese n'ubushake bwiwe. Uri ikire, uri isugi barabikoze. Ndi isugi. Ufite amatsiko se? Ntayo mfite. Oyamazwe n'ikize. Niba utarabikoze. Hari ukuntu utariko ikintu ko none kuko nta bushobozi bwacyo. Bombo clat. Nta bushobozi bwacyo burabone ibyo buraboneka. Aho uzi ubushobozi bw'ikize?
imikoro ntabwo uri kuyishyira ku munwa ndakubwira ngo urambwiye ngo habuze iki kugira ngo nyine mbe ntari isugi mbese niko mvuze uvuze gute akareka nabivuze ra wansazize nyine mbwo murabaza ibibazo byinshi murambaza ibintu byinshi nyine ikiza cyo kubisugi ni iki nta na kimwe nabwo ngo nibisanzwe byose waba uri isugi utarasugi n'ubundi uri wa wundi kubisugi nta deal irimo harimo iyihe deals kubisugi nta kintu kirimo harimo iki man umukobwa yari isugi kumva ntago aba yabaye aba atari kirara iyo yari isugi agaciro ke kariyongera iyo ari isugi ese kugira ngo umenye ko ari isugi ugenza gute muba mwaryamanye nyine wegereze mikoro none si umaze kumukuramo ubusugi undi iyo bahuye ako gaciro akamenya ko yari agafite mu minsi yashize ariko bivuze ngo n'ubundi naramuka bikoze azatakaza agaciro okay muhuye utazi ko ari isugi sibyo yego waragiye tumusugira uwo turi nahura n'undi mu gitondo aramenya ko agaciro mu nijoro yari agafite cya kibazo ko gikomeye none se nyine abantu b'amasugi ntacyo babarusha mwebwe mwabikoze nta na kimwe ahubwo bisugi n'ababikoze nyine nta kintu kimwe barushanyaho yes mbaga gihari nta na kimwe barushanyaho nsobanurira numva ingingo ndavuga ngo umukobwa w'isugi n'uwabikoze nta kintu na kimwe batandukaniyeho kera byari umuco ubu byabaye bisanzwe waba isugi waba utari isugi n'ubundi aho undi ageze nawe urahagera nta bindi mu bijyanye n'iterambere se haba iterambere haba n'ibindi iby'isugi igenewe n'umukobwa wabikoze arabigenewe kandi tutabafata nabwira ngo nyine isi irimo iraduhindukana kandi tutabafata kimwe nyine twebwe abahungu tuba tubaje hari ikindi kubwira iyo dusanze utari isugi tuba tubona uri ninja kabisa tuba tubona ya nese ngo baza kugira ngo amasugi ngahe kuva watangira nyine kuri iki se gukora sex njyewe muzo uryamana n'amasugi ngahe nayo bwabikore se n'utaranabikora ariko niho uri kujya nibo ndajyaye se niho uri kujya se ubwo niba atariho uri kujya ubwo urarwaye sibyo ndarwaye harya se nabikubwiye ntabwo ubizi ko ndwaye ntabwo nari mbizi urabimenye rero sorry bivuze ngo amasugi ariko mana yanjye ibintu n'ubwa mbere nyine ntabwo nigeze mbitekerezaho before hari inshuti yawe y'isugi ufite ese ibyo nabibwirwa n'iki muganira musesengura muvuga muti bana ngewe dore ejo baranyaruye ibintu bisanzwe bandi biri obvious hari ufite se irahari yego none se hari ibintu bijya bibera mu ngoto wasenya urugo cyangwa atandukana n'umugabo kubera ko mu gitanda bitagenda neza ntabwo narusenya ntabwo nasenya urugo kubera ko mu gitanda bitagenda neza ntabwo ibyo ngibyo byatuma nica nyine ntabwo ibyo byasenya umuryango wanjye mwese wabigenza ute ko bivuga ko nguko mugenda mwegera hejuru abakobwa n'abadamu biriya bintu mubisabwa ese ayo makuru ko nari nyazi urayamenye nyine we tanga igitekerezo bijyanye n'amakuru ngo haye urumva kuko ngiye ntarabimenye ntabwo nahita mbibonera igisubizo urabimenye ariko ngiye mu byifuzo byanjye numva nyine nta kintu kimwe cyatuma rusenyuka tu ubundi akambere agaseri kambere kagomba kuba ari iminota ingahe agaseri k'iki ka muvi tu nyine ya muvi wowe ukunda kureba ese muvi ko ziba zitandukanye wowe urambwira uko ubyumva nyine akambere kagomba kuba gufite iminota ingahe ngiye nkunda kureba filime irangira y'isaha bro yayindi ebana uvuga ati niba irangiye ndategereza indi njye niyo narangije filime mera nk'urwaye iyo filime ndayirwaye itarangiye urarwara kumva ebana biri kwanga ku buryo wajya no kuyireba ahandi se ibintu bya filime tujemo gute sobanura ko iki mubaza ku bintu bitandukanye ariko urarwara cyane sinzi impamvu ugiye mu bintu bya filime ariko ngewe filime nkunda kureba ni filime zirangira y'isaha nyine twavugaga kandi iyo ndi kureba nyine amaseri sarangire ndabirwara nyine iyo filime ndayirwara cyane se si ibintu byumvikana ntabwo byumvikana ko hari abo tutabyumva kimwe yigo nyine aho ngaho n'abandi bakunda zirangira tw'uduseri akambere kagafite iminota ingahe 8 ka kabiri bagakomeza bagahahanyanyaza gutyo
ariko mwe mukunda amasaha nanumvisha ngo muragora cyane maragora rwose nose kureba filime bigoye kugira ngo filime zanyu ziboneke nyine se suzuko zitagisohoka cyane zari za kera zirangiye nabwiye se n'ubundi ngiye nkunda kureba za kera nenda birumvikana ese sibyo zasobanuwe na yangaza nyine filime za kera to ese ubundi wumva uko ari ngombwa ni ngombwa kurundi ruhande ntabwo ari ngombwa ni ibintu nyine biterwa n'igeno ry'Imana to oyo kubyumva se wowe kuri njye nyine mba numva ari ngombwa ariko nanone kuba ari ngombwa kuri njyewe ntabwo njye na blaming abantu batabukoze ese undi ni iki isi imaze kukwigisha maze kwigisha ibintu byinshi cyane urugero nyine isi yo imaze mva isi ubundi ni ryo shuri ryiza cyane nabonye rutandi mashuri nyine umaze kwiga iki ni byinshi wese ushaka kuvuga ku kihe ku rukundo ku rukundo ku rukundo mana we ikintu maze kwigisha nyine ku rukundo ni uko Imana ishaka ko dukundana ariko dukundana to abantu barahindutse ushaka ku rukundo rw'aba boyfriend na girlfriend cyangwa urukundo nyine rw'abantu bose rwa rundi nyine batwara mu busambanyi urukundo rero ni scam ntago nyine rubaho to kubera iki se urukundo ntago rubaho cyangwa ikibazo ni wowe umukobwa mwiza nkawe kuba uri single nabyo ni ikibazo ku ruhande rumwe ntago mba ndi mwiza nawe ntago uri mwiza sibyo iyo rero usanze ndi mubi nawe ukaba utari mwiza noneho twiga ukuntu tugomba kwihanganirana biragorana ufite aba ex bangahe aba ex babiri ufite boyfriend no mwapfuye iki se uwo duheruka gutandukana like afite ingeso yo kunca inyuma ibyo ntabwo byakabaye bituma mutandukana oya reka nkubwire uzi kuri igipfu umuntu mukundanye ayi wowe mana we ayi wowe niba uri boyfriend uri igipfu uri umusazi reka nkubwire niba wowe ntibikunda wewe kuranga umuntu ngo yaguciye inyuma ayiwe ufite amapepo naramwanze kuguca inyuma se ni ikibazo niba uri boyfriend wanjye sibyo tugakundana waranyihishemo ariko nyuma y'igihe runaka dukundanye ntanakurikiye ibyo bintu nkagufata ubwa mbere ubwa kabiri ubwa gatatu nahise amufatira gahe iwiwe kugenda utavuze se wiwe ugenda utamubwiye nyine ari ujya utanga amakuru uvuga ati baby I'm coming nje kukureba hari igihe murakina saye se mumaranye gituma nyine kujyayo yaba adahari yaba hari ugomba kujyayo nta kibazo cyangwa wari ugiye kwivivuza nawe kwivuza n'ibiki oya ntacyo twikomereza ubwo nyine urahageze usanga n'iki nsanga nanone nyine uko byandi nirirwa mubuza yanyemereye ko yabiretse nibyo kirimo arakora so nta kintu nakoze basi umukobwa yagucanaga inyuma nawe yari mwiza simbizi kandi waramufashe anyway yaweza kumbaza cyane yari kuba yari mwiza ndusha ariko yari mubi nahise mbamo hakiri kare basanze muga atari so nkakana ese bati okay nta kibazo aho wanshishije ngo numuhajisha noneho bazayaguha urwamenye ujye bamucana bakubonana n'uwo muntu oya ahantu yanshishije mu mashuti biwe n'uyahanye bitewe nuko nizi n'imico yanjye nyine na performance yanjye mu bantu uwo musista we nazo yamucisha azicara avuga ati yo bobo narahombye nese ubundi wowe ndakubwiye ko uri mwiza oya ntago ndi mwiza ku rundi ruhande oya kwisura sori kubivuga mba ndi kugufera mba nkubeshya no kugira ngo ikiganiro kiryohe nese wumva uri mwiza utumye yambwira uko ubyumva urumva wumva uri mwiza njye ndi mwiza aya ntabwe nyine bidefande uri mwiza se gute ndi mwiza njyewe okay nta muntu wivuga meza ariko njyewe uko niyizi niyo wirebye umutima wanjye nyine umutima wawe se umuntu se umutima wawe niyo uri kugenda barumva ndi mwiza wumva uri mwiza umutima wawe se twabona gute twe dufite x-ray ngo turagenda nyine njyewe uko niyizi ese nabwiye ngo umenye njyewe uko niyizi njye ndi mwiza uri mwiza he nyine ndi mwiza fata icyo ngicyo ese nabwiye ngo ndi mwiza niba uri mwiza ku mutima nyine korera ijuru ariko umutima wanjye ni mwiza nubwo abantu bisi munaniza ariko njye asa ko naneza njye nawe turaziranye
mu bw'abantu bisi oya rero ko natwe bamenyanye aya babare none naje undi zari kunaniza nese bani ni nuhe muhungu mutateretana yabafite yihe mico umuntu abana muhungu mutahuza se erega buri imico irahinduka nyine we mbwira imico ukunda ku musore tu imico nkunda ku musore ngiye nabigenderagaho nyiri umwana ariko ndahita nkwibutsa neta ngusubiza inyuma gatoya wivugiye mu magambo yawe beza wowe ubwawe wivugiye ko nubwo inzara yakwica gute ku muhungu udakunda yego cyangwa bitewe nuko ameze hari nyine hari standard barasetinze utaryamana n'uwo muntu none uyise bigarukamo ngo kubera ngo gukura ngo abagabo bose basigara abagabo oya ushobora kuba ufite indwara yo kwibagirwa oya kandi iyo bivugiye ko turi kubyumva nakubwiye ngo nubwo inzara yanyica ndi muri ghetto ngiye ku muhungu umutima wanjye utakunze sibyo ntibishoboka niba ufite abamiliyari inzara yanyica nkazinga gusubira iwacu wankunda iyo ndebye kuko winca mu ijambo kuko hari ibintu nakuvuga atari yabamenya sibyo tangazo yegereze mikoro niba njyewe nkukurikiye amafaranga ejo hazaza ukurusha amafaranga n'ejo wundi haza ukurusha amafaranga sibyo abo bantu bose gukurikiye amafaranga ntago uzi noneho we nyawe Imana yaguteguriye tekereza noneho wicaye nyine abantu baje mu bukwe bwawe kuko ntago uzi uwo mugabo ugushatse niba atazanye n'abo ngabo bose tuzavuga ngo kuki narakiriye nanjye namurenga akakunda amafaranga ariko ngo naramuriye ngo mukurikiye amafaranga ngo ngo nanjye namuhaye angananga ugasanga bafite umugabo wawe bose umugabo ntabyo azi n'umuziranenge wenda nabwo bagara mu cyo gihugu ariko ugasanga bose abari muri rutinte barakuzi kuko biriya bintu byo gukunda amafaranga bituma umenyekana mu buryo bumwe sibyo kuko niyo muhurira muri roge ahantu ugahura n'undi muri roge ahantu ntago bavuga roge bavuga iki bavuga lodge okay ntago nari ariko mise numva iwanyu mu rugo yewe John we John nabagiye musego gemu muri roge nako nta kibazo ko ntacyo ni roge sawa naga ari rogi urumva ndakumva gasanga nyine umuntu Imana yaguteguriye yagiye kurara umuntu Imana yaguteguriye gasanga nyine araraburije kandi yari muziranenge nago yarakoze ibyo ngibyo byose kuko abakobwa nyine tugira amasura menshi pe ni ryari watangiye kubikirara bino siburara n'ubuwe nyine urambwira uko ubyumva ngiye nkubajije ikibazo ushobora kugisubiza cyangwa ntugisubize kirara ni ikibazo kitarari iwabo cyavuye iwabo bro we mbwira uburara ukora n'ubuhe kugira tumenye aho tugushyira wamba muri ghetto muri ghetto se n'uburara kwa muri ghetto ntabwo ari uburara nese ubundi burara n'ubuhe uburara ngiye wose ikirara cyavuye iwabo ubu nibyo nabazaga nyine avuye mu rugo ryari ejo bundi muri uriya mwaka nko mu kwezi kwa 3 ntago uraba ingegera sha nese buri wanyu ntago wabikirara nyamara ndagenda nkugarukira beza uri smart uzagera kure biri seri ukuntu nakotaguye shamba ntago akotaguye okay unywe inzoga bwa mbere byari ryari inzoga kandi utabeshya beza ntago muri uriya mwaka kwa 7 nubwo yanyweye inzoga ni ikihe kintu kiba inzoga zagukoresheje wibuka ikibi zankoresheje nuko uretse gato mukatinga babwire uretse gato ntabyemeye ibingibi ariko ntabwo wigeze ubivuga ntabwo oya nyine abiriya bintu utari kuvuga humura abantu bari kureba ikiganiro bazayibona ko wanze kubivuga n'ubundi ikintu beza aze gukora yanze kuvuga icyo inzoga zamukoresheje agiye kugihindura nta kibi zankoresheje nyine yegereze mikoro ikibazo nuko gacu atari bazi ko nzima napfuye we iwanyu ntabwo bazi kunywa inzoga nari ngwino man ngwino nese si ibintu bisanzwe nese wanyu ntibazinywa ngwino barazinywa ntabwo bazinywa sawa none se kunywa inzoga si ibintu byiza se babimenye ikiza ubu ngubu niba nakubona wasinze bazavuga ati yanyweye akayoga mikoro iriho
mikoreriho ngende umunyamakuru ukorera mu kuri n'umucyo uyu mwana yanywaga inzoga mu ibanga yabo batabizi none oya mva se usika abantu bari nyine abantu bumiwe nyine bashyiraho mikoro tuganire nta kibazo none se nyine kubera iki muri ibirara ntimubyemere uwo nywaga inzoga arabishe iwanjye none biramenyekanye uri kugira ngo mbikatinge wayi ubatse iki kubakira ku kinyoma se bimeze iki ariko ntabwo nzinywa cyane ntabwo uzinywa siminofu nyine ni siminofu nese hari iribi nese numva bitwaye iki nese siminofu ko atari inzoga oya ni inzoga atabibabera ubwo nyine yireke hera none wireke urayiretse cyane nawe wiretse kandi maze icyumweru naraziretse tayano nese ufite ubwoba bw'iki ibintu yarabikoraga yarabiretse rumva hari ikibazo gihari twikomereze ni ikihe kintu wakoze rero wateretsemo yibuka uvuga ati hano nari nakandagiye umuzamu hano ni iki natutse umuhungu nkoresha bosi wawe natutse oya watutse bosi namukoresheje inama wese ubwiye ati we ubundi imeze bite like your boss shabyo ese nsezera n'akazi baramfashe ngo tujye gusangira sibyo bisanzwe murasohoka bisanzwe mpamagara inshuti zanjye urumva ndangije ngo bukeye barambwira ngo namushyize ku ruhande ndamutuka amugiriye inama bosi yegereze mikoro nashara tutse boss nyine wanjye none twari tuyana visa bimeze nk'uri kumutereta bivuga ati ariko ubundi wowe nega biti wowe amafaranga uduhembura urabona yatuma dukanga duhagara hejuru wowe ko wansohokanye unafata y'ijambo umva akazi karangiye karangiye uri kumbaza iki boss ayo okay ibyo namubwiye okay agati tero ngende boss ntago ibyo namubwiye ngende boss nari let's namubwiye nko kubera ukuntu uzana abakobwa bakakwicara ku ibero akazi kandi agasezeye cyangwa akundaga boss ugakundaga boss man biriseye ko abakobwa bakwicara ku biro bya boss bitwaye iki cyane uko abona gatiyubaha garo ubusinzi none ndangije mu kutana nuko namye imbirwaye n'ubundi mbona n'ibintu bitagaragara neza bitagaragara neza ndambwiye ati uya uhita unasezera se cyangwa arakwirukanye nasezeye ari muri blague nyaho hakundira ubusinzi uzi ngo barakugarura oya ntago yanyirukanye ubwo nambwiye ati ngo mu kazi nabizi ko myewe byari biri ariko nta kibazo ndambwiye wapengiye nasezeye byarangiye ntago byakunda naramututse tu sasuri kabisa nese man ubundi ari amagambo n'ibikorwa n'ibihe bintu byatuma ukunda umusore kurusha ibindi amagambo n'ibikorwa yegereze mikoro men mu cyumweru kimwe mashaka amagambo urumva mu kindi cyumweru ukaza amagambo avanze n'ibikorwa oya hanyuma mu kindi cyumweru gataba urukundo rwanda rwanyarwo na vimvuye oh my god icyumweru kimwe n'amagambo meza ikindi amafaranga ikindi amagambo meza tubwirana ugiye hehe njya nanga amakuru yose kugiye nyine mu minsi ya mbere amakuru kugiye undi connection ya mbere undi cya kabiri tuzakorana n'ibikorwa nyine ntabwo tuvuze ngo ipase muremure ujye udafite n'ubundi mbandi kukureba mbandi kugenda nkwiga mbona ubushobozi bwawe mbandi kureba mbona ubushobozi bwawe nyine umutima wawe wakwishimiye ubushobozi bwawe ndabwakira nta kibazo simvuze ngo ipase muremure ariko na nudozi ntabwo uzakora yako saba mugani umuniga nudozi zana nawe ibibazo njyanye muri gitora mojije wariye se nyuma ntabwo ikibazo ntabwo nzakikubaza ntabwo ndarya nganye dufate ugure nudozi tunanyibwirisha ko nzikunda kandi utarabizi abakobwa mukunda nudozi abakobwa ndabazi abakobwa ugura utunudozi genda gufata nudozi ndazishyura ndabazi abakobwa na nudozi ndabazi yivugisha yugavuga utuntu tworoshye cyangwa ugenda ugura akaji fata akaji kaembe bashaka akaji gakonje genda ujye gufata akaji nyine utuntu nk'utwo twicara abakobwa mu mutwe bati yewe umva cyagiye ngo cyafite amafaranga ntabwo cyakizi cyangwa cyakizi cyo gisabwa muri none ubwo kuri 5 byanjye nakwarura 5 byawe ni byinshi bibiri bya buri munsi se uri umuyede munahemba umuyede bibiri okay namvuze buri munsi sibyo ariko ugashishamo mu cyumweru nta bindi bintu nyine birenze tu ntari bikabisa none se man iyo mbonye uko ndebye kumeze wa mu rukundo man mama hirwe tukadete umeze gute nyine ukazambera nk'umugore tu bisanzwe tu nyine anjyama ndabaza unugira amenye type zawe
uko umbona isi nakubwiye ko ngiye gukunda umuntu ntacyo ngenderaho type yawe se niyi yanjye niye ejo ndi ushaka kuzasanga arashakanye n'umuntu mugufi ushatse uvuga se ko ndi mugufi wowe uri mugufiya wowe mugufiya wowe uri inzovu ako mano urabona ukuntu beza ari indyarya beza rifata kambeshya ngo ndi muremure koko oya ntabwo uri muremure kamubwiza uko ngena nase bwo urumva ntari mugufi ntabwo uri muremure sibyo uraringaniye ariko se nose ubwo umukobwa wakanga ngo ukore kimoko ndeshya gute se uraringaniye ngenda umuntu uringaniye sabaho abaho nyine nose uri mugufiya ndi mugufi man nanjye mfite abantu bansumba rega ase undi ubwo uransumba ndabisumba nyine musumbisha iki se hagara neza turebe ndagusumba uyu mwana ara agako ko musumba nsombe biki se ntago isi yose uzamura urutugu ruhese nese n'isi yose ntago ibona ko nkusumba wa mwana w'umukobwa we ngo waturebe ndi mugufi he kwa maso yanyare umwana w'umukobwa baransumbara ansumbisha iki ntago nsumba biri obvious ni ikimenyane nta kimenyane kiranga ahubwo tugana ku musozo kumva hakorwa iki ngo abakobwa muri iyi minsi mugabanye ubusambanyi semana kuri kikumbaza ibyo bintu ni ibintu bibi cyane biteye ikibazo nyine dukora iki mwarabyoroye nyine uri kubabwira turi kubagira inama njye nawe we ntago uri muri abo kugira ngo bagabanye ubusambanyi uriya jyavuga ngo umuhana avayo sibyo umuhana ajyayo kuko urumva niba bakabije ubusambanyi akareka gukemura rusande tukabije ubusambanyi sibyo hari abazi inyungu zabo byaviriyemo bakagenda gakeya hari n'abandi bakiri gushakira bati buriya byangiza hariya na hariya wari mubahe njye na hamwe ndi muri abo ngako ntabwo ndabigerageza ntabwo ndabigerageza rwose ko tumbwira ngo numubahe njye kandi abwiye ko ndi isugi isugi smart komeza batangariza bagira inama turasoza kabisa ibintu by'ubusambanyi rero nakomeje kuvuga kare karande sibyo ibibazo bya karande ibibazo bya karande byo mu miryango sibyo yego kuko hari abantu babikora bitari cyane ne mu rugero hari n'abandi babigize umwuga abo ngabo ni bambaza ngo ni indaya aba babigize umwuga rero bumva barabikoze abasambana mu rugero nabahe abasambana mu rugero simani ibintu byo gusambana babyihore kandi rero uri kubitubwira ubidusobanura ngo arabasambana mu rugero n'abasambana babikora nk'akazi shanzata mva muri isi mu twasinga bino navuze kandi uri kubivuga nese ngo tutabipostinga nese nagufashe ku ngufu ibyo gusambana nakuzanye hano nakuziritse hari amapingu wambaye dusoza ikiganiro okay ibyo birabarira niba ushaka muzabikora iteka umva nyine ngino dusoze nyine nidusoze hagarano muzabikora iteka ryose ibyo birabarira njye ntacyo bimbwiye n'ubundi ntago uri mama wawe ntago ndabyara ntago ndi mama wanyu ubwo ngubwo mwe mukora ibyo mubonye buri wese azacungana umuntu n'umukobwa wiwe azabyara ibyo bindi rero byo mwe mbagira inama natwe ubwacu twabuza tugira inama ngenda kugira inama duhe nese icyo mbaza watwaye inda wayikuramo reza ngize ukuri nyine byabaye ugatwita wakora abortion really wamubyara to wamubyara ubwo se famille ko bikunze famille yihe mama papa abandi bose papa wanjye na mama wanjye rero bajya kumubyara barankundaga ni nabo bantu n'abasigaranye mu kibazo n'abafite rero bangize ikibazo muri icyo kibazo nanjye n'abafite bakamfata nabi bivuze ngo nta muntu n'afite kuri iyi si sibyo ntabwo baba baragukunze ntabwo baba barankunze rero mu bibazo byawe niho ubonera nyine ubundi ikintu cyitwa umubyeyi cyari cyo nyamara beza biriseriye hanyuma uwo mwana kumutwita ngasitaragoringana nawe umwaka uwa kabiri nkajya gushaka ubuzima dushaka kuzahuruka nyifuza kandi waranze kumfasha nyine ngiye kintu kukubwira ngiye kintu gutekereza urumva kumva mwana beza we nyine mwana biriseriye ushobora kuba uri soba ubuze ubwenge bwinshi kuko nubwo wasinze hari amagambo uri kugwaho biki I'm just kidding cyangwa wasinze ntabwo nasinze iyo wasinze se umeze gute umuntu yabitandukanye kandi ubwiye ko navuye ku nzoga ejo bundi wazivuyeho okay tanyitukira iyo nasinze mba ndi umwana mwiza how iyo nabaga nasinze nabaga ndi umwana mwiza cyane how nyine gute
nyine abantu bose babona ari abantu beza umva nyine nta muntu n'umwe mufite ufite ikibazo nawe urugwiro nta wishimye kibazo kimwe amajya gusa nkayanga umuhungu unsagarira byonyine iyo wateretsemo kuko niyo waba umubwiye gute niyo waba wakoze iki kimeze gute ntabwo nkunda umuntu nyine ufatirana undi nyine hari umuhungu bavuga ngo shagwe ngo rero aho kugira ngo njye inzoga zinywe narazinywaga aho kugira ngo zikunywe bo barazinywaga ubwo inzoga wo zanyweye bameze gute wo zanyweye n'uwo nyine usinda atari kumva ko hari n'umuntu uri kumubara aho ngaho kumva nyine abantu bose ko ari innocent agataha ahabonye akabaza mu gitondo ngo twararanye njyewe rero ngo twararanye mba ndi guhitana urufunguzo rwanjye niyenza ku bantu bose kugira ngo turakanye nitahire utawivumbura nitahire byose ko bitabuza umuhungu kukwarura shaho byamubuza ari igihe ufungura inzu ukamusangamo dufite inzego ziturengera ntabwo ari ibya kera sibyo inzego se zirengera abantu bose nase ko tunsanze mu rugo rwanjye wowe unsanga mu rugo rwanjye ugomba kubihanirwa ko wansanze mu rugo rwanjye ntabwo wabirenganzira ko mubasanga mu zabo ninde wasanze mu zabo ubwo nanjye bibaye nagusanze mu rwawe icyaba cyose wacyemera nta kundi nabati icyaba cyose wacyemera ibibazo n'uvugira indoto atavuga n'ubundi yizanye oya nanga ariko wenda kuri iyo case rimbi byinshiramo waba wijyanye yaba bagutwaye bro nta muntu ufite uburenganzira n'ubu na bumwe wo ufata umuntu ku ngufu nubwo yaba yaje ari wabyisabiye yanatakambye yagera mu rugo akisubiraho ibyo yakwemerera akavuga ati ntago biri bro you are not allowed to do anything ko mfite umuntu iyo case yabayeho oya yabayeho ariko nyine n'ubaye cyafite ubwoba bw'uko nyine yabivuga yarasaze uwo muntu agomba kubivuga agahabwa ubutabera ese ko kira ko atari cya kidasaza yagiye gusura umuntu bisanzwe baramuhohotera baranamukubita nyine ibintu wewe aravuga ati nta kundi nijyanye oya izo drama ntago zibaho ntago u Rwanda rusapotinga ibintu nk'ibyo ngibyo icyo kintu rero impamvu bikubaje nuko mbizi ko abakobwa benshi badafite ubumenyi kuri bino bintu kandi nawe n'uwo muntu akaramubwira ati oya je sinakuzanye so wizanye no ibyo nuko ahubwo umuhungu ahubwo ni ikigoryo umunigane igicucu uzi ko uwo muntu akureze imyaka mike bagufunga ari nka 15 ese ibintu maze nk'amezi abiri amezi abiri urumva ari menshi ndetse ntagifite ibimenyetso se niso byiki byuko imyenda acitse yarakize se ibyibuze ibikomere yagize yarashize yamufashe ku ngufu nese ubwo yamenye gute ko atamuteye indwara cyangwa atamuteye ibindi bibazo mene ibyo yarabyivuje ariko ibyo byarabyivuje hari indwara yamuteye se virus zabura ama infection none se mani kuki atahise abivuga nyine immediately uziko abakobwa mwagoswe se byabaye intambara abaturanyi abari babyinjiramo abyinjiramo akazayavuga ngo none se si wowe wizanye njye namukize ni nawe yishyuriye kabu maze baba we kandi yaramuteretse duhari akanamwingira ko batahana akamubwira ko nta kintu kiriwe ageze yaramuhinduka ntiyabivuga se umwana w'umukobwa nawe ni idage kabisa ubundi bitugenda ukarega ntago kandi wowe wijyanye ntago ibyo bintu bikora kuba agiye kureba umuntu no kumusura ndetse abantu ntibasurana mu buzima busanzwe na leta irabizi ko abantu basurana ariko ibibereye mu rugo nibyo biteza ikibazo n'umuntu ashobora gusura agakubita umugore wawe umuntu baramufunga ibyabereye mu rugo ntago bita ku cyakuzanye ibyabereye mu rugo byo bari kudiringa nabyo kuko hari aho byageze baraguhamagara cyangwa murabahamagara kubera ko ari icyabereye mu rugo so rero mwebwe mutabivuze mwaragoswe bahamagaye inzego zaho hafi zibikoraho iki se kuhagera mwana rero urumva yari mu bintu by'amasoni yavuga ati ibintu byambaye bamucireho n'umwenda gutya nyine abona ari ibintu nyine mbona nawe za kamera niziza abanyamakuru oya nta kamera we yaravuga ati ubu ndi igiki ndimo ndibona ntaga rero urumva hari ikintu kubaho ukaba ati ariko yatekereje nabi kabisa oya ntago ibyo uziko ari abakobwa benshi batekereza uziko bintunguye ari abakobwa mutekereza gutyo se byanyabyo uziko mwaragoswe se umuniga akagufata ku ngufu wamusuye ngo nuko witwaye ntubivuge u Rwanda rwaba ruri kuruhira ubusa rero amategeko se ntago muyazi umuntu yaguforshije ibintu udashaka yakurepinze akoze ibyaha birenze rimwe yagukubise aragusambanya ibiboro byose nuri kumurega ngo nuko wijyanye nese wijyanye ngo gusambanye oya ibyo ntago bikora kandi nawe wasanga uri kuri kubitekereza nani ko warubize impamvu ntahise mufasha nuko yanye numvaga ari isoni gute wagiye ubundi se nibabivuga biragenda bite abanara nambwiye ati twigire kwa muganga kugira ngo ibindi bintu bibaho
ubundi imyenda bayiguciriye kuri aya manywa urumuragiza wese yamucembye ari kumanywa byabaye mu rukerera muniga mutaye bari buri guke ariko yarihanganye n'ubundi I think aribo bari batashye n'ubundi ndetse urwo rukerera bavagaye abizi se no nabyumva arakwica ariko ni akazi kawe niba byarakubayeho ntugende kubivuga ngo uhabwe ubutabera. This is not our matter, it's not our problem, please, you understand madam? Sorry, dusoza nicyo babwira abantu tugana ku musozo. Ese nababwira icyo nababwira cyo ko mbakunda ariko ibintu byose navugaga nababeshyaga. Nyine garuka hano. Ibintu byose navugaga nababeshyaga. Nyine ngwino hano. Nyine hari ibise niba twabeshyaga. Ibintu byose navugaga nababeshyaga. Nabo barakubeshya. Nawe yabeshyaga. Rwose ibi ngibi turi gukora byari plank, byari joke. There was not byari serious ubwo. Byari very very serious. So yitwa Beza. Ni inshuti yanjye. Natwe turi kuganira cyangwa uri kubaganiriza. Hari umwana witonda cyane. Asundi Beza ukora iki mu buzima busanzwe mana? Ndi umuhinzi mworozi. Uhinga ibijyanye n'iki? Uhinga ibishyimbo, imyumbati, ibirayi, urutoki, ibintu nk'ibyo ngibyo, nkorora inkoko n'ingurube. Wow. Urabivomerera se cyangwa birindira imvura? Oya. Ufite amazi? Ibyo ngibyo ni ibintu nyine utera mu gihe runaka. Mu rugo se ufite amazi byibura? Oya. Ndavuga ari ukuntu haba ari amadamu cyangwa se ibigega mu gihe imvura yabuze ugomba kuvomerera imyaka nk'umuntu w'umuhinzi ubizobereye. Hari ibishyimbo urumva n'ibigori. Hari igihe ntabwo bisaba kubivomera bisaba imvura. Uheruka kurira ryari? Haciyemo icyumweru. Wari wabaye iki se? Yaragize ibyago. Sorry man. It's okay. Wabuze umuntu? Inshuti yanjye yatugema Imana. Oh my god. Karukaga cyarangiyeyo bavuze amateka nyine numva birarenze. Ya. Ubwo se mwaraherukanaga? Cyacemo nk'umwaka n'igice. Oh my god. Umwaka ni muremure mwana. Noneho banyiba telefone. Iryo joro nendemo telefone nsanga abandi babimenye. Nyine n'igikorwa kigize cyo kuzajya kutabara. Pole sana. Yari umuhungu se? Sorry man. Ako Beza tugana ku musozo ibiboro byo kubura isingo nago ari ibintu bishimishije sibyo? Wowe ijajare ugerageze basureba ahantu ba wihengetse. Anihengeka? Nyine ube wihengetse ahantu muri relationship. Nubwo wareba umuntu ufite undi akaba bafite muri babiri. Nako ngiye bikora rero. Kuko ngiyewe urukundo rwanjye rufite intego. Iye ntego se ko ari ukwiba abantu. Ubwo se nyine mbwira intego ufite. Nagomba nifuza gukundana n'umuhungu ngo ejo tuzashwana. Kandi ufite aba ex babiri. Banumva nyine byambayeho. N'impamvu ntashaka ko bizongera kumbaho. Ubwo se uzabasinga igihe cyose? Icyo gihe cyose njye nari sereye nshaka kugira ibintu birenze ariko barantengu. Sibyo? Muri bo bantenguha abandi. Hari abantu tuba dufite karande. Yari karande yari inyuka bibi nago mbizi. Uko basiribuka ukamushyira mu murongo neza. Ukabijya mugasara. Akabona kuri umuntu wumvira w'ingenzi. Nyine ukamwereka nyine ruhande rwawe rwose nyine ko nta kibazo. Ariko nyine niba ari karande ziwe zashaka nyine umukobwa udashobotse kandi Imana iba yakweretse umuntu ushobotse ukamuvaho ukajya. Rero ngiye nago bwiye ko wowe yirebye ubona ushobotse. Kuri njyewe ngiye ko nizi ndashobotse. Urashoboye cyangwa ushoboye udashobotse? Cyangwa urashobotse uranashoboye? Ndashobotse ndanashoboye. Sore wakoze cyane. Ngiye nitwa Tayikuni. Nishimiye gura nawe. Tukagira ikiganiro cyiza cyane. Okay, nawe wakoze cyane. Kubanje kwitsa imitima. Nuko naniwe guhagarara. Hari ikintu ushaka kumbwira tugana ku musozo? Naniwe guhagarara. Ariko hari ikintu wambwira tugana ku musozo? Okay, ikintu nakubwira cyo nawe wakoze cyane kuntumira ikindi kandi uri umuntu mwiza. Mu buzima busanzwe uri umwana mwiza. Sibyo? That's my girl. Abandi bose bagenda bavuga ngo Tayikuni
ngo gutya na kuriya ndi umwana mwiza ibintu beza avuze ntago bari kubeshya ukuntu ayisumubi yakuvuze ntago ari kumeze abakora akangama ntago ari kumeze ayisumubi mwihorere ayisumubi ngo nanze kumusuhuza ararakara ako ntari biku ariko nabiriya bintu bafata byine byo kujya gukurikira ukanzu ugashyiraho kamera ntago ari sawa sibyo barabure baby barabure ntago ari byiza ayisumubi afite umusheri baraza gukomerera nabi uriya musheri wese ibyo ni ibyabo ngiye nawe nyine mbaga muri kupereza abandi mvuze ayisumubi namuze sheri wiwe okay mugira inama ayisumubi mugira inama y'iki ndabizi se anyways wakoze cyane beza mwiza ugire gahunda nziza kabisa ubu tugiye gute tugenda nyine ngo erekeze ngugeze ku muhanda ufata akamoto nanjye mpite njya mu zindi nshingano uzashaka kugenda na kabu ariko mananye ariko beza uko ushaka kuba umwiyemezi nese si waje njye naje na moto nanjye niyo naje njye naje na moto nanjye niyo naje njye naje na moto wowe naje na moto kanye naje na moto waje niki ako beza aratwika beza kari wera beza yaje niki ntabwo bizi nguyu warabizi ntabwo bizi ntabwo bizi beza ntiyaje na moto njyewe wose kandi waje namaze kuva muri bagiye yagiye akoze mwana wanjye anyway naje na moto ariko nshaka gusubira n'amaguru nabamenya